Rwanda Ernest Sibomana hashozwe shampiyona yaba y'amashuri mu batarengeje imyaka 15 batsinze bahembwe bashimiwe ariko turagira ngo ku rwego rwa federasiyo y'imikino y'amashuri mutubwire impression yanyu uburyo imikino yagenze kugeza iganye ku musozo n'imikino mwabonye muteye basigike murakoze cyane ngira ngo nkuko mwayibonye imikino tuyisoje neza kandi yagenze neza murabona ko imyiteguro mu byukuri abana bariteguye abatoza bariteguye urebye igihe batangiriye kuko na marushanwa yatangiriye kuri buri kigo aho buri kigo cyashatse ikipe ikomeye hanyuma buri murenge ugashakamo ikipe iserukira undi murenge bikagera ku rwego rw'akarere hanyuma akaza umufatanyabikorwa wacu wa Ferwafa dushimira cyane uyu munsi kubera yuko mubona byose bikombe ibikorwa byose byagaragaye ni Ferwafa yaduteye inkunga mu by'ukuri urabona yuko amarushanwa yagenze neza kandi dushimira buri wese waje kutufatanya natwe kugira ngo igikorwa kigende neza aha ngaha hari ku rwego rw'igihugu umuntu ashobora kwibaza abatsinze biragenda bite haraza gukurikiraho iki murakoze cyane ubu ngubu tubonye amakipe ya mbere ku rwego rw'abahungu abakobwa tubonye amakipe abiri azaserukira igihugu ubwo nk'uko mwayibonye irushanwa ni African ku buryo abanyeshuri batsinze bazakomeza ku kindi cyiciro cyo ku rwego rwa Afurika twifuza yuko mu minsi ya vuba tuzabamenyesha niba bizabera mu Rwanda cyangwa se mu gihugu cy'abaturanyi ariko nabwo bazakomeza ku rundi rwego baduserukire nk'igihugu